Beats by Captain Lee. Sometimes ushobora kwigaya ari wowe nyirabayazana, ariko nanone ushobora kwigaya atari wowe nyirabayazana, ahubwo ukubona iminsi igenda yicuma, isi irushaho kugukanda. 50 kizigenza, ndacyari old school. Ndigaye suko nitebe mbikoze nkana, ndigaye sindarabukwa kapimuhana. Mubyakiriye mufite nk'uruhari, nzanye iyi beat kugira mumenye ko mpari. Ndigaye suko nitebe mbikoze nkana, ndigaye sindarabukwa kapimuhana. Mubyakiriye mufite nk'uruhari, nzanye iyi beat kugira mumenye ko mpari. Ndibuka niho intego yo kudakebuka ukundi n'amaginga yamanza amazi, itangazo rya sakindi. Ndacyicariye ya ntebe gusa ntirirarenga, nimumbaze byinshi ndimo ndikira amarenga. Gasabo hayihorana uboroshenge, nanjye nshinze ibindiro mu isi y'ubugenge. Nk'umusizi sinsimbare kuri agenda, nimunyishe ikiwabo w'abantu niho mvuka. Ndi umupopfo kage mu ngabo ka street, udakerezwa no kurunguruka amabiki. Rimwe na rimwe inzozi ziza zijarajara, nambariye ejo nyahanze umunsi nkirigorora. Reka nsibure tubibane impeshyi n'itumba, nkure down mind yameze mu ishyamba. Hakenewe ibikorwa mbona nubwo byaza rimwe, tag life cyo nca muri humye. Ndigaye suko nitebe mbikoze nkana, ndigaye sindarabukwa kapimuhana. Mubyakiriye mufite nk'uruhari, nzanye iyi beat kugira mumenye ko mpari. Ndigaye suko nitebe mbikoze nkana, ndigaye sindarabukwa kapimuhana. Mubyakiriye mufite nk'uruhari, nzanye iyi beat kugira mumenye ko mpari. Bavuga ko ibuye rimeneka urwondo rusukuma, ibyo byavugwa ryari mu gihe mbona iminsi icuma? Birumvikana burya hakenewe indi ntera, burya nanjye sinjye kuko apeti ni urugera. Ndiho pressure inyerekeje uburyo ari kera, mu gihe mvunwa cyane n'iby'igihe kinyongorera. Kuba nikora habi sindarenga ingazi, murajye mubabarira impano ni nk'ibisazi. Ndacyahumeka nubwo batamira nkamira, ndagangitse hamwe ntarabukwa nuko nkamira. Nibonye faka atari uko mbaye ikigwari, ndasa n'ugenda mu mwijima ndashaka urumuri. Nshire nibaze na magingo aya niki nakora n'ibihirwe ryanjye ridashingiye kuri tombora. Ndinganzamarumbo mbirebesha icyo rya gatatu, habonetse umwanya mbaye inzutu ya bugufi. Ndigaye suko nitebe mbikoze nkana, ndigaye sindarabukwa kapimuhana. Mubyakiriye mufite nk'uruhari, nzanye iyi beat kugira mumenye ko mpari. Ndigaye suko nitebe mbikoze nkana, ndigaye sindarabukwa kapimuhana. Mubyakiriye mufite nk'uruhari, nzanye iyi beat kugira mumenye ko mpari. Ndugundiriye future nyisatira faster, gucibwa intege ntibyananiza big master. Ndarenga ibucakara ntera ingabo tujya, ucece kuri mbuki aka makorani tukasi. Reka kunyisimbukuruza ufitiye station mu gihe utemenya indesho banyibere niga nara want your sound. Vuga uvuye aho turambuye faka mangi oda igengwa, nanjye simbarirwa iminsi. Ndi mu basangira ngendo nanga iz'inyongorero, nanone iracyaza imana yiragaba, yagera ku bizaguruka ikabyima amababa. Sinavuga ko kugerageza ari nta mumaro, sinavuga ko n'inzitizi ari ikivugo cya kigabo. Ndacyahanganye na life nkinamwe agapira, please ndigaye gusa ntibizansubira. Ndigaye suko nitebe mbikoze nkana, ndigaye sindarabukwa kapimuhana. Mubyakiriye mufite nk'uruhari, nzanye iyi beat kugira mumenye ko mpari. Ndigaye suko nitebe mbikoze nkana, ndigaye sindarabukwa kapimuhana. Mubyakiriye mufite nk'uruhari, nzanye iyi beat kugira mumenye ko mpari. Jean Bosco Ntare aka Lion, isi ikeneye abantu nkawe. Sami Safar, Maslend Entertainment.